Ntabwo ugenda. Ubonye urushyi ndi. Ntabwo ugenda utanyishyura umwanya. Mwishyura se? Ngenda nakugenda twangi kabe. Ariko uzi ko umuntu ushobora kumwita boss bikarangira abaye we. Yego nyine, bro, yo gukora iki? Nasuri indaya kubeshya, ntabwo ndi boss njyewe. Tugende, tugende. Ngize iki se? Tugende, dore barimo Bakigurisha ibihumbi. Aya nawe ryarya man. Ubushize baraguhaye ibyo wenyine. Iki mbona wagira ngo cyamenetse. Oya, batwirukana wa mbwa, batwirukana. Wowe wakibumba. Bahita batwirukana koze umunsi mubi. Cyari kimenetse. Asa kigura nk'amadolari. Njyewe uzi ikintu cyatanje se? Ubundi batubwiye ko ku munsi tugomba gukora 20, sibyo? Ariko iki ngiki cyamenetse ni nakiguha. None reka tugikure mu bikaze. Kuba serious mara, tube serious, tugikuremo. Boss aramutse aje, urabizi Ahubwo nawe. aramutse aje ikoze waba Oya, ukoze waba ugiye njye- kunkatisha amafaranga, ariko ndashaka wowe kireke gutya urabibara. Kuri uko bari munsi ari bakate. Oya, ari bukibariremo gutya gihagaze utakimanyura. Mbe serious. Utakimanyura kuko iki kintu kirahenda, urabizi. Reka maze. Gitwara imbaraga. Oya, uretse maze nkubwire. Kino kiguru urabona ntabwo witwa ubanze ko kano kantu ngo ntabwo bose yakubwiye ko azajya amerika kimwe ku kimwe, kandi ninjye azajya akata. Ubwo urumva udashaka kunkirishamo? Nyine. Reka ngikure mu Wihangane, nzagushyiraho make. Ariko urabizi ndimo na byeri man. Ni bitanu, bitanu nta kibazo, ariko ugisura wayampaye. Ndagira ngo abibarire hano byo Ubundi bikaba kimwe. Munsi utiriwe tugira ngo Oya, uyikoraho kandi mbona si ikintu ushaka. Uretse tubanza tubibara hano bino bintu biri uretse ko nagakora gake gake. Oya. 2, 3, 4, 5. Ako iki ngiki cyo mu gitondo ndabona Oya, cyane. iki cyo cyuma kikihorere cyo cyuma. Reka nkubwire, sibyo? Abantu baba bazi ko twaje i Kigali, wenda twanagafashe, ariko ushaka kubaza nawe mu izina ry'Imana so nshaka Muraziranye? Ese muraziranye? Bareka mwareke dore. Dushyire ku murayini. Nabyukaga amarira ataruma, mukase akanyita uwo ntifuzaga kuba. Mu rugo hose numvaga ndi jyenyine. Njye mbikubwire nize urebye turaziranye. Muraziranye? Uriya mubwire n'izina rye se? Wowe se uramuzi? Njye ntabwo muzi. Pange rero imipangu ya uyu munsi na turapanga ibintu birimo amafaranga man. Nyine nkubwire. Umva. Nyine nkubwire, nose koko muraziranye? Ndamuzi. Ese wamundishije nka ukuntu tubigenza ngo narabundi? Ntabwo ku magaze man. Ariko menye ari mu bakire. Wese nureba ikibera afite do, reba kibaba data, izina ry'Imana. Ntabwo nkubwire. Sibona ibyo. Nyine nkubwire. Urumva? Wowe tuba umukozi wanjye nubwo nsa gutya, urumva, ariko abimenya. Mwebwe hari abakire basa nabi ariko bafite amafaranga. Nose ngira umukozi. Ni ugiye kuba umukozi wanjye, ucemo hariya kandi nabwo Nose inyungu zawe. Uracamo hariya, ndabikwereka, uracamo hariya urutaje dutandukanye kugira ngo atabona ko tunaziranye. Uhita ugenda kuri nanjye ndaza inyuma muhagarike, nimuhagarike utuze uvuga ati: "Boss, boss," wite boss. Ndaba nguhaye pasi. Nose ngiye Mubwira ati: "Bya bintu byakora muri majerwa hariya, bya bintu muteduwana byahageze." Urumva? Nyine twumwiyemere. Ariko nanjye ndagusaba. Namenye ko turi abatwa. Ayo uyu munsi twakoreye Abarundi. uretse nyine maze mubwire mbere yuko mbikwemerera, ayo twakoreye muri aya mavazi uyu munsi, sibyo? Yose araba yanjye. Oya, ayo baza gukata hariya, ahubwo kuki wamennye nzayagutangira. Kandi wambura. Oya. None se ubushize badukata bikwereka se? Twongere dusubire. Mwihorere turebe ahubwo uriya atagucika. Uretse nyine tubanze tukareka Ibindi reka tubikora tubifate. bikajya ku murongo, ugahita umutwara bro. Urarimo ararenga wagiye barimo ararenga, ugiye kunyura hano, urumva nanjye nyura aha ngaha, wowe uramutangirira imbere, nubona namuhagaritse mbese tuza nyine nawe ati Bite mwita boss. Ushyiremo n'ako abafaransa ngo bata la patron de la capitale. Urangira izina Ako ngako. ry'Imana. Ariko uzi ko umuntu ushobora kumwita boss bikarangira abaye we. Yego nyine, wowe cyariye. Reka dukore. Cyariye, ariko mana ujya ukora. Nabyukaga ama Meze bite? Eh? Hmm? Meze bite? Ni sawa. Meze neza. Biranagaragara ntakuri kuvuga ko umeze neza. Umuntu wese kuri ahita abibona. Ubiboneye he? Nabiboneye ahantu hose. Eh? Neza neza wagira ngo muravukana. Mvugana nande? Yagira ngo uri umushyitsi w'Imana. Hmm? Ah, Ese amakuru yose ni ayawe. Ariko ibiguru we. Cyakora kimeze neza kabisa. Bose biri ku murongo noneho neza. Ndagira nkubwire ko bye boro bimaze kugurwa none aha ngaha. Miliyoni bamaze kuyitereka kuri telefone. Bayiguhaye? Iri kuri banki mu kazi. Nyine naje kugusobanura ko ibintu biri ku murongo, urumva nta kintu wandenganya. Yego. Abo wansigiye nabashyize ku murongo, ndumva nta kibazo na kimwe gihari. Bose bagenda kudeduha. Byose babishobora. Ariko hari undi mukozi, ndumva namwita ngo ni umukozi umwe n'igice. Bari baje kureba akazi, urumva njye mbabwira ko uzabiyangarija ejo. Uzagera ku kazi sangahe? Ni ukuvuga ngo babwire nk'ejo nduhutse nka nyuma ya saa 6 nta kibazo. Ubundi rwose ibintu byose ubishyira ku murongo neza. Ariko na ya appartement iri haruguru babashaga kuyikodesha, simbizi. Iriya buretse kwitangara umunyamahanga uzaza. Niwe twabukinze yarabiretse. Rero buriya iyo utari kuboneka, amafaranga menshi hari abadiaspora bagushakaga. Nkubwire neza, mu biro bintu bimeze nabi. Bimeze nabi. Baragushaka cyane. Ariko nawe no kwita pagodi kuko. Nabirebaga kuri kumwe no mu mabuja. Ntabwo biriya biba biri ari abantu batari. Yego. Kumva ntabwo ari Gusa ngombwa nyine, kuvuga ibyo bintu. Gusa uzi impamvu se? Ntabwo nari kongera kukubona kuko ugiye gufata indege igiye Dubai, usa nari kukubona gutya. Ntabwo kujijisha, ndabanza no kwambara neza. Ajijisha kwihangana. Nako nawe ntabwo ari ngombwa ngo ubivuge abantu bose babyumva. Buriya nawe uri kunyita boss. Nibyo bintu mpfa nawe rero. Buriya nahita Boss, buriya rero mumbabarire. ubundi Mumbabarire, ntabwo ntabwo uri nzongera. kunyita boss. Si n'ubwa mbere wimbushije, ahubwo ikibazo kibona Ukuntu umeze, imite ikintu ubona. Oya, ntabwo bigaragaza wowe, ikibazo cyawe ntabwo bigaragaza. Oya, ntabwo mba mbishaka kubyereka abantu bose. Ikibazo nyine uduha impamvu kubera ko Ntabwo wowe nshaka utabigaragaza. kugira abantu bose. Njye mba nahubutse, ariko umubabare utanyirukana. Umva nkubwire. Nese ko cya lodge uri kukibona? Lodge. Ndangira. Eh. Ugiye mu malodge? Amalodge? Nusi ugiye mu malodge mu biki? Bose, lodge. Amafaranga. Amafaranga yo gukora iki? Nese tumva neza. Uri indaya se? Ye baba we, dukamye Njyewe? ikimasa, ni ukuri kw'Imana. Nakubeshyaga, ntabwo ndi boss njyewe. Tugende. Tugize iki se? Tugende, dore barimo Kumbeshya ko tugende uri mwana. boss. Twisubirire mu mavaze, bro. Wataye ntabwo Ntabwo ugenda. ubonye urushyi ndi. Eh, Ntabwo ugenda utanyishyuye umwanya wanjye mwishyura se? wataye. Ngenda ngenda twandi. Kabe. Umwanya wanjye urawishyura. Uwuhe mwanya se? Nanjye nawutaye. Ibyo se Singugutayeho se. birandeba? Kabe. Ibyo se Tugende mu mavaze, bro.